Ni bya bindi bavuga ngo wishimira byinshi ukabura na duke. Nishimiye abakobwa benshi, nashatse kuba nka Maritazari. Baritazari wo mu Rwanda da. Si ngaho ndayanditse se. Baritazari. Baritazari. Maritazari. Ni cyiza. Mbega ukuntu ukaba uzi guhitamo we. Abantu barakirebaga gifite nyashi, gikaraga, gikakaraga. Mombasa, Nairobi, gikaraga inyashi. Nende kuvuga waje ma. Cyakoze. Abasha ni ukuri Imana yakuremye gifite akabaraga. Ko wagira ngo waremwe mu bakobwa batatu ba mbere ma. Mana, ngere ikintu nashaka kukubwira. Ni urukundo ngukunda. Mana, ndagukunda kuburyo numva nanagupfira. Ubwo uzi urukundo ngukunda? Ni nk'urw'ababyeyi bakunda igitoki kirimo ubunyobwa. Kandi ejo bundi narubishije amakuru ngo ati wishimye. Ako amakuru ni Aho kumwe amakuru. n'akandi gakobwa. None ukaba uri kuvuga ngo urankunda. Urumva najya kureba agakobwa nkasiga igikobwa. Ibyo bintu bibaho. Sawa nyine. Nimuhamagara se akaza akabivuga. Niba yabasha kuza akanshinza, ariko nubizi ko n'akagambane kabaho. Njye ngenda kwikundisha. Nimuhamagara. Nta kibazo bikora. Cyangwa wenda wanamuhamagaye ntawamenya. Namuhamagaye nyine twaje tumaze. Ubu ngubu Ase ngiye kujya we muri ko computer. ni ahantu haje guhagarara, bimeze bite? Niko nakubwiraga kino kanya. Bimeze bite? Bimeze bite? Nyine twari turi gukora amasuku hano. Muri gukora amasuku none se? Ni Ibintu umukobwa tubana mu gipangu. Reba ko nagutegereje ngo uze tugende nkakubura nkaba ndenze kwizira ko wahamagara byagenze gute? Aze mugende. Uze tugende nyine. Musanzwe muziranye. Ariko ubundi uyu munsi uyu mukobwa muziranye. Ngo iki? Ntabwo ari ngombwa ngo mbwire ababyeyi ngo twitegure urugo ngo tugire ibiki. Wasanga ari murumuna wanjye. Muri ubu hasi ni impanga yawe basi ngo mbimenye. Cyakora. Akureye ukuntu uri kwigira nkaho nta n'icyawe. None Mbese ubwo basi cyagusetsa turakunda. Ngo nguki? We nta nubwo ugikira niba. Iyi mikino ujye uyihagarika, ntabwo nkinishwa. Kuko ntabwo waje twaje kubivuga imbere y'undi mwana. Ceceka se nyine, ntabwo wakagombye kubivuga imbere None y'undi iyo mwana. atabivuga hakiri kare wari kuzajya Ariko nyine none se umuntu ni ukuvuga ngo iyo abakobwa bagukunda ari benshi ureba ufite gahunda. Nuko wa Muri make njye nta gahunda mfite. We none se nyine ni Muri nababwira make ufite njye gahunda nsubiza. muri Muri make Muri njye nta make- gahunda mfite. Njye narebye Noneho njye mbona nta niba ashaka n'agaciro igikwe, mfite imbere yawe. ndavuga ati niba yo Tugiye Niko. gutandukana usigaye. Nta n'agaciro mfite Oya, imbere ariko- yawe. N'undi munsi. N'undi munsi. Ubu se kuko mwese Ukazajya muranzi. unyinisha. Ceceka aho gusigara wenyine ukajya wirirwa ukinisha abantu bagira nk'igorore nk'agasa. Uzi ko watubonyemo ikigoyi. Ibigoyi. Umva bebi, intore twigenderere hazaboneka n'abandi. N'undi munsi. Agashaka gukoresha njye. Barabivuze kudakunda umukobwa umwe, ubu sinikozeho ngo ngiye kureba ngo abeza bose ngo mbagire abanjye. Ubu ngubu se ko nsigaranye na zeru? Ni bya bindi bavuga ngo wishimira byinshi ukabura na duke. Nishimiye abakobwa benshi, nashatse kuba nka Maritazari. Baritazari wo mu Rwanda da. Si ngaho ndayanditse se. Baritazari. Baritazari. Maritazari. Maritazari.